Ndagira ngo rero nanone turebere hamwe iyi video imaze kuba itangazwa n'umuvugizi wa M23 ni Laurent Kanyuka, aho agarutse ku bibazo byinshi bitandukanye akanagaragaza kandi imbogamizi zihari, asubije ibibazo byinshi abantu bibazaga cyane cyane nyuma yo kuva mu mujyi wa Uvira ndetse bakawusiga nta bantu bafite aho batabogamiye bahari ndetse nk'uko bari babisabye. Byose agiye abisubiza ndetse anagaragaza imbogamizi ndetse n'ibibazo biri mu mujyi wa Uvira kubera ko uri mu maboko kuri ubu ngubu kandi adashyize imbere uburenganzira ndetse n'amahoro y'abaturage ndetse n'abasivili bari mu mujyi wa Uvira. Byose agiye abisubiza ndetse Laurent Kanyuka agarutse ku bintu byinshi, agarutse kandi kukuba ingabo z'u Burundi zatangiye kwinjira mu mujyi wa Uvira aho zihagarutse nyuma y'uko zari zarahatsindiwe n'ingabo za M23. Aje kandi kubazwa ikibazo abantu benshi bakunze kwibaza ndetse twagiye tunabona namwe mukibaza, aho bagiye bibaza se ni kuki M23 yafashe umwanzuro wo gukura ingabo muri Uvira ndetse hatari hagira ingabo za MONUSCO nk'uko bari babisabye. Ndetse kandi itsinda rya nyuma rya M23 ryari rishinzwe icyo twakwita nka monitoring and observation mu mujyi wa Uvira, naryo rikaba ryarahavuye ku munsi w'itariki ya 17 Mutarama 2026. Byose mu kiganiro aje kugirana n'umunyamakuru muri Kamanyora aho bahungiye, byose abigarutseho ndetse atanga umucyo anavuga impamvu bavuye Uvira hutihuti ndetse bigaba byarabaye nk'ibitungurana nyuma y'uko bashyizweho igitutu na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Byose arabishubije ndetse kandi hari kugaragazwa ibibazo abaturage bari guhungira Kamanyora bahunze intambara Uvira, ndetse avuze ko ibingibi biteye ikibazo ndetse avuga ko bimeze nk'iherezo mu mujyi wa Uvira ku baturage b'abasivili bahatuye. Byose aje abigarukaho ari nabyo tuza kuza kukuramburira muri iyi interview agiranye n'uyu munyamakuru, aho yari ahagaze mu mujyi wa Kamanyora ndetse abazwa niba koko Kamanyora nayo iri mu matware yabo, nabyo arabisubiza ndetse kandi habajijwe niba nanone ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zaje kuba zimubaza ndetse zinabasaba ko bagomba kujya mu birometero 75 uvuye mu mujyi wa Uvira, ariko nanone kandi Kamanyora ikaba ari mu birometero 10 byonyine uvuye mu mujyi wa Uvira. Abajijwe niba kandi nanone Kamanyora iri mu matwari yabo, nabyo agira icyo abitangazaho. Nanone kandi avuga icyo bari bukore niba koko bari busubire Uvira bitewe nuko bari buze kuza kubona ibintu byadogeye, cyangwa se niba bari bufate umwanzuro nyine wo gukomeza bakarebera ubugizi bwa nabi bukorwa n'abawazarenda mu mujyi wa Uvira bukomeza ntacyo babukoraho, cyangwa se niba M23 hari ikindi kintu iri guteganyiriza abaturage b'abasivili basigaye mu mujyi wa Uvira. Ariko nanone kandi abenshi bakomeje kuba bahunga mu bice byinshi bitandukanye bikikije umujyi wa Uvira. Ibingibi byose nibyo tugiye kuza kuba tukuramburira muri iyi interview, ndetse kandi tunakubwira ngo mbere yuko dutangira kanda kuri subscribe, amakuru acukumbuye kandi agezweho niyo uzajya uhita ubona agisohoka ako kanya. Still Laurent Kanyuka, you're the spokesperson of the AFC-M23. Today we're in Kamanyola. Could you tell us how the situation is since your withdrawal from Uvira? Turi kumwe n'umuvugizi wa AFC-M23 Laurent Kanyuka. Turi hano i Kamanyora uyu munsi. Watubwira uko ibintu bihagaze kuva mwava mu mujyi wa Uvira? Ibintu bimeze nabi. Navuga ko ibintu bimeze nabi. Ni ibintu biteye ubwoba. Hano turi muri Kamanyora. Aba ni abaturage b'abanyamurenge bavuye Uvira nyuma yo kugabwaho ibitero. Benshi batakaje amazu yabo, ubucuruzi, bamwe barishwe, abandi basigaye bafite amahirwe yo guhunga ubwicanyi. Abenshi kandi muri kubabona hano natwe duhagaze, abo ni abantu nyine. Mu by'ukuri ibintu bimeze nk'iherezo ry'isi muri Uvira. Abantu benshi barishwe. Icyo tugomba kumenya nuko twumenya icyo bakeneye. Tugomba kuba tureba icyo twabafasha, uko twakemura ibibazo byabo, tumenye neza umubare wabo. Ariko bari mu bibazo bikomeye kuva kandi kuri ubu ngubu kandi twavuga ko bagihirwa n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC ndetse n'imitwe ya wazarendo. Buri kindi kandi gikomeye twumvishe ko ingabo z'u Burundi nazo zatangiye kugaruka Uvira. Muri make ni ibibazo. Ese watubwira Kamanyora ko hano ariho turi aka kanya? Kamanyora nayo iri mu matware yanyu?
se Kamanyola nimwe muyigenzura? Yego, turi gukora ibishoboka byose, ariko hano i Kamanyola niho ibisasu byaturukaga biva mu Burundi bikica abantu, kandi bimwe mu byaturukaga Uvira bigahitana abantu hano byabaga bigabwe n'ibitero, ndetse n'ibitero byagabwaga n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Niyo mpamvu twashatse ko aka gace kaba ahantu hizewe, abaturage bacu babasha kubonera amahoro. Kandi nk'uko duhora tubivuga, leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo irimo kurenga ku masezerano y'agahenge, ikomeza kugira ibitero igaba ku baturage bacu. Aha ni ahantu haturiye abantu benshi nk'uko mubibona, ariko turagerageza gushyiraho uburyo bw'umutekano butandukanye kugira ngo turengere abasivile. Nanone kandi twakubaza, hari ubwoba bwo kuzagaruka Uvira? Ese mu bihe biri imbere murateganya kuba mwagaruka Uvira mu mezi ari imbere mu gihe ibintu byaba bitakomeje kugenda neza? Yego, dufite imiryango irenga 200 ifite abana benshi kandi basaba. Gusa nanone kugaruka ku butaka bwabo, ibyo ngibyo navuga ko ari ibintu dushobora kuba twareba. Ibyo nibyo basaba. Tugomba kwicara n'umuryango mpuzamahanga tukareba ko ibintu hano bitandukanye n'ibivugwa muri propaganda cyangwa se muri gahunda za Perezida Felix Tshisekedi. Aba ni abantu basizwe inyuma, nta bikorwa byo kubatsemba biri kuba muri Uvira muri iki gihe, kandi birakomeje, kandi ibyo ngibyo birakataje. Batakaje byose, bakeneye ubufasha ndetse n'inkunga. Ibyo ni ibintu tugomba kuba twarebaho. Mbese uzi neza niba koko hari ingabo zidafite uruhande zibogamiweho zizaza Uvira? Ese ibyo ngibyo byo mwabivuga hirya? Ntituzi neza niba hazabaho kuba haza ingabo zidafite uruhande zibogamiyeho, ariko twahaye umwanya ingabo zifite inshingano Uvira, ndetse twahaye umwanya ababifite mu nshingano kugira ngo babashe kuba bareba igikwiye. Ndetse ibyo ngibyo twavuga ko, ariko mu gihe twavugayo Wazalendo, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC, twavuga ko ubu ngubu bamaze kuhagera, ariko abo ntabwo ari ingabo zidafite uruhande zibogamiyeho. Hari abantu batigeze batumenya neza, ariko mu gihe twavaga muri Uvira baradukurikiranaga kandi batwohererezaga ibisasu. Ibi bigaragaza ko leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo idashaka amahoro, ishaka intambara. Turashaka kubwira isi yose ko AFC M23 yubahirije ibyemezo byose bikomeye, kuko twebwe twavuye Uvira nk'uko twari twabisezeranye. Abantu benshi bibaza impamvu mutategereje ko haza ingabo zidafite uruhande zibogamiyeho kugira ngo zibanze zigere Uvira mbere y'uko umugenda. Ibisubizo byawe ni ibihe kuri iyo ngingo? Ni ikibazo benshi babajije, ariko hari politike nyinshi zari ziri inyuma y'ibi ngibi. Ibintu byinshi byabaga icyarimwe. Twasobanuye ko mu by'ukuri twashoboraga kuva Uvira dusize abaturage batari mu bibazo. Niyo mpamvu twasize itsinda ryagombaga kuba rigenzura cyangwa se ibyo twakwita nka monitoring and observation, aho iryo tsinda ryari ryarasigaye rikurikirana umutekano Uvira, ariko ntabwo bashakaga ko bagumayo, basabye kugenda bava Uvira. Niyo mpamvu itsinda ryavuyeyo, kandi ibi nibyo byabaye. Twese kandi twavuze ko mbere y'uko tuvayo M23 yahakanye inshingano zose ku byabaye nyuma yaho. Ibi ngibi ni ibintu byakozwe n'ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibi kandi ntabwo ari ibintu bije bidutunguye. Habaye ibintu byinshi, uruhare rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ibindi byinshi. Turagushimiye cyane, namwe murakoze cyane. Ayo rero ni ibisobanuro ndetse n'amagambo ya Laurent Kanyuka yaje kuba agaruka kuri byinshi, cyane cyane kuko ibintu bihagaze Uvira. Yaje kandi kugaruka nanone kandi ku ngabo z'u Burundi nazo ngo zarangije kugera muri Uvira nk'uko mwaje kuba mubyumva mu kiganiro tumaze kubagezaho, ariko nanone ntabwo yigeze ahakana cyangwa se ngo yemeze niba M23 ishobora kugarura ingabo zayo mu mujyi wa Uvira. Ibi byose kandi ni ibintu byaje nabyo byunganira ibindi byose byaje kuba bivugwa nyuma y'uko M23 ivuye mu mujyi wa Uvira, ndetse igasiga hataje ingabo zidafite uruhande zibogamiye nk'uko bari babisabye. Ariko nanone icyaje kuba ikibazo nuko bagaragaje ko n'ingabo z'u Burundi zaje kuba kongera zigaruka mu mujyi wa Uvira, nyuma kandi nuko zatsindiwe muri uyu mujyi ndetse zimwe zigasubirayo, mu gihe hari izindi
zari zikibungabunga mu mashyamba ya Uvira ndetse no mu nkengero z'umujyi wa Uvira, ndetse ibi byose bije kuba bigaragazwa na Laurent Kanyuka wagaragaje ko ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo icyo bushyize imbere atari amahoro, ndetse ko icyo bushyize imbere ari intambara ndetse no gukomeza kugaba ibitero ku basivile, cyane cyane abasivile b'abanyamurenge bari mu mujyi wa Uvira, aho bafatanya n'ingabo za Wazalendo ndetse n'abandi bo mu mitwe itandukanye. Ejo twakugejejeho video igaragaza abacancuro binjira mu mujyi wa Uvira, ndetse ibi byose bikomeza kuba bigaragaza nk'ikibazo ku basivile b'abaturage baba mu mujyi wa Uvira. Turakomeza kugukurikiranira kandi amakuru yose asohoka ni ukuyakugezaho agisohoka ako kanya. Turagushimira cyane wowe wasoje gukora subscribe, tunakubwira ngo nawe utarayikora